Abenshi bakita icyuzi ariko ni urugomero rw'amazi rutanga amazi mu kadahokwa ruherereye mu rugabano cyangwa se aho umurenge wa Gishamvu ugabanira n'umurenge wa Huye yombi yo mu karere ka Huye mu majyepfo y'u Rwanda. Bamwe basigaye bahita ku rwiyahuriro kuko bamwe bagira ngo ibibazo ugasanga bariyahura kugeza amagingo y'abantu bagera kuri batandatu bamaze kwiyahura biroka muri aya mazi mu bibazo bitandukanye baba bagize mu miryango uretse umuntu umwe gusa wiyahuye afite ikibazo cyo mu mutwe. Twahageze bamaze gukumira umwe mu babyeyi ngo aruje kwiyahura ariko baramutangira kuba hatazitiye nimwe mu mbogamizi. Tuhagera twaganiriye na bamwe mu baturage bahaturiye batubwira uko aba bantu biyahura ndetse n'icyo babona bo kibitera. Ahangaha ni mu mudugudu wa Kidahire, akagari ka rya Kibogo, umurenge n'Igishamvu. Bapfiriyemo abantu batandatu, bagiye basimburana nyine ntago abantu bapfiriye icyarimwe. Uwo mudamu wapfuye waguyemo bavugaga ko arwo afite ikibazo cyo mu mutwe, cy'uburwayi bwo mu mutwe. Abandi se bo barafite iki kibazo? Abandi ni ubushake bwo kujyamo nyine, hari nk'ibibazo bagiranye n'abantu babana gutyo. Urugero ni nk'umuntu wavuguyemo mu minsi yashize, numvise bavuga ngo yaravuye ngo kugabana amasambu. Ubwo rero wasanga twaketse yuko hari nk'umuntu baba baragiranye amakimbirane mu muri uwo muryango. Ubwo rero twagiye kumatuma ngo ni umuntu waturuta Gishamvu araza ahita agwa amahanga ariko ngo avuye kugabana amasambu iyo ngiyo ntazi. Waje bamutangirira ahangaha avuga ngo n'undi mudamu bagiranye ikibazo, baramutangira ntago yaguyemo. Umuntu ugize ikibazo yitaza kwiyahura? Ntiyakwiyahura se, abantu ntago bagira imijinya, abantu bavoma hafi bamwe. Kuko nabyumvise numvise yuko abagwamo ari ibibazo biba byabarenze, usibye uwo mugore gusa wari ufite uburwayi mu mutwe. Ku ruhande rw'aba baturage kandi bo bafite n'ibyifuzo, bo baragira bati aha hantu hakakwiriye kuzitirwa ndetse n'abazamu cyangwa se abarinzi ngo bakongerwa, kuko haba umwe ukora ku manywa n'undi ukora nijoro gusa. Wazitiye neza, wakizitira cyose byadufasha. Kubera ko n'abana babura aho banyura, nta muntu wagira ahantu yabona ahantu anyura kugira ngo ajyemo. Hose hazitiye byadufasha, byaba byiza nta muntu wagwamo. Twebwe twumva icyadufasha ni uko mwahazitira hose mukaharangiza, cyose mukagizitira mukakirangiza, byadufasha. Icyo kumva twifuza cyakorwa ahangaha kandi kikadufasha twese, kidafashije umwe uhaturiye, kikaba cyadufasha twese muri rusange. Nuko icyifuzo dufite twebwe kumwahazitira ku buryo hakaba hagira n'umwana n'umwe wasimburwa uruzitiro ngo abashe kujyamo. Kuri ibi bibazo byose byatumye tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Huye Bwana Ange Sebutege, maze ku murongo wa telefone atubwira ko iki kibazo bakizi ndetse nabo kibahangayikishije, ngo barimo barakorana n'inzego bireba kugira ngo kibe cyabonerwa igisubizo. Yakoze nyira ngo twabanze gusobanura n'urugomero rw'amazi rutanga amazi ku ruganda rwa Kadahokwa, rugaburira amazi mu bice bitandukanye by'akarere kacu ka Huye by'umwihariko ibice by'umujyi. Nk'uko wari ubivuze, urwo rugomero rwubatse muri 2012. Kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu hari abantu bagera kuri batandatu babuze ubuzima ku mpamvu zitandukanye, ariko abenshi baba bagiyemo ari ukwiyahura. Ni ikibazo gihangayikije kandi gihangayikije n'umutekano w'abahaturiye. Nk'uko wari ubivuze, ubuyobozi bw'akarere bwakurikiranye kureba uko hashyirwaho abarinzi bacunga umutekano waho, ariko bafite n'ubushobozi, bafite koga kugira ngo no mu gihe habaye ikibazo babe batabara. Ariko no mu buryo burambye hatekerezwa ku cyakorwa, hanyuma ibitekerezo byakusanijwe bigezwa ku kigo cy'igihugu WASAC kugira ngo turebe uko twazafatanya n'akarere uko hazitirwa, ariko hakoreshejwe nanone ibiti birimo no kurwanya isuri. Ariko ibyo byose bikunganirwa n'ubugenzuzi, cyane kubacungira umutekano. Ariko ibyo byose ntibikuraho n'uruhare rw'umuturage ndetse n'abahaturiye, hakorwa n'ubukangurambaga abaturage mu rwego rwo kugira ngo nabo birinde kuhakorera ibikorwa bitari byo, ko harimo byari byagaragaye baza kuhakorera ibikorwa byo kumesa kandi atari byo byanangiza amazi. Ikigaragara ni uko hari agasenyenge gato cyane kegereye umuhanda,
hakurya y'iki cyuzi agace bita Rwaza ko ku murenge wa Huye ndetse n'akandi gato ka rya Kibogo muri uyu murenge wa Gishamvu. Inzira ni nyabagendwa, amatungo baragira hafi yaho ndetse abana bakajya kwidumbaguza. Uyu muzamu umwe avuga ko bisa n'ibyamurenze nubwo yanze kugaragara tuganira ko ngo atakora aka kazi wenyine ngo akumira aba bantu bose baza kuhiyahurira. Mu karere ka Huye ho mu majyepfo y'u Rwanda, ndi Serese na Yurusha Amaboko, BTN TV.